Mukunda gasobanuye rero, ndakeka muri tayari umunsi gwa none Zaba ari ingenzi. Rahatlardım. İyi, böyle iyi. Tuza, ntugire ikibazo, turaza kubitunganya. Dila hazır. Seni bekliyor. Adira yiteguye, aragutegereje. Ben dışarı çıkayım, eksik. Ngo musohokane. Gerek var mı? Sasa tujye mu busitani mwana. Bagiye gusohokana hanze, hari abantu bategereje cyane mariage uyu munsi. Çok yakışıklı olmuşsun. Mbega onkiye we, bite byawe onkiye? Sasa ni shusho. Sen de çok güzel olmuşsun. Wabaye mwiza cyane nawe. Kakana ngakunda kuba abantu mwe. Sen benim eniştemmişsin. Ese ko auntie yambwiye ngo uri oncle wanjye, yavuze ukuri? Söyledi. Doğru mu? Mbwira, uri oncle wanjye koko? Doğru da sen bana Kuzgun abi de Ni ukuri byakubwiye. sen daha iyi olur. Ariko bizaba byiza ujye umpamagara umuvandimwe wawe akuzu. Bana ne? Ibyo ntabwo nabikunda. Enişte diyeceğim. Icyo njyakunya njyawe nguhamagaye oncle gushya, nibyo nyumva nyishimiye ngewe. Olur olur. Byiza cyane. Hadi bakalım, biz yukarı çıkalım. Gel. Ah, tuzamuke, tuzamuke hejuru. Sen ablamın kalbisin. Bunu Ati aka kanya unutma. uri umutima wa mushiki wanjye, ibyo ntufite kubyibagirwa. Muri make, wowe na mushiki wanjye mwagize umutima umwe. Uri umutima wa mushiki wanjye, ntuzabyibagirwe. Neyi? Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga yuko Senin için bu evdeki uri umutima we. herkesi karşısına aldı. Onu üzme, olur mu? Basi ntuzamubabaze, ntuzatume agira agahinda, kubera ko yakoze uko ashoboye twose muri iyi nzu, twese araducecekesha, aratongana byose kubera wowe. Muri make yakurwaniye, basi na ntuzamutera agahinda. Yitanze, yakurwaniye, nawe ntuzamutera agahinda. Uyu munsi Adira mariage bose batifuje ishakwa na Adival Barahama. Adival niwe uyishaka. Etmişsin, geleyim mi? Adira, bisa nkaho uri ubuze. Gel. Ah, twende tugende. Saza ku ruhande, dore ngo akuze araza, arabona Adira yaberewe mw'abantu mwe kugira ngo utya disi sinzi abakundanye mu bwana bwabo uyu munsi ni abanzi, na mariage nayo ibaye imeze nka gitumu. Sinzi ngo biragenda gute. Adira na Akuzu, ese biragenda gute? Byifashe bite? Iherezo ni rihe? Episode ni 6, season ni 2. Aracyari papa bwenge, utuntu tw'ubwenge umunsi ku wundi, saa ku yindi. Sasa kuno cyameze amaritiro filime iraha. Çıkalım mı? Twagenda, nta kibazo, twagenda, ntugire ikibazo. Sasa hakuno no gusohoka nk'umugore n'umugabo bakiyereka abantu uyu munsi. Ah chérie, ah chérie, kinamaze cyane kugenda ikindi ko sasa ku ruhande umugore n'umugabo mw'abantu mwe. Hey, ntumbaze ngerezo ni rihe. Na Adivani nawe ntabwo ashaka ibintu by'imikino, hoya, nta mikino ashaka.